abantu barakwibagiwe nawe ufite abo wibagiwe hari abantu bakugiye neza babibagirwa hara ha hari abo wagiye neza barakwibagirwa ariko hari imana itibagirwa ngo imana yibuka rasheri ni imana yibuka reka nawe imana ikwibuke igutabare nkonkurikiye reka imana ikwibuke igutabare reka imana ikwibuke ikurengere reka imana ikwibuke ikurwanirire reka imana ikwibuke ikuvugire reka imana ikwibuke igucira inzira reka imana ikwibuke iguhe icyo wifuza uyu rasheri yashakaga kubyara ngo imana mwibuka izibura inda ye reka nawe imana ikwibuke iguhe icyo wifuza iyi imana yibuka Imana yaremye isi n'ijuru, Imana yakuremye, Imana itanga agakiza, Imana ibabarira abantu muri Kristo Yesu, Imana izaduhamye izadujyana mu ijuru kubwo kubwa Kristo Yesu. Ubwo buntu bw'Imana bukuzeho rero, nawe Imana ikwibuke, ngo Imana yibuka rasheri, izibura inda ye. Sinzi icyazigiye mu buzima bwawe, sinzi icyifunze mu buzima bwawe, sinzi icyibarnye mu buzima bwawe, sinzi icyanze mu buzima bwawe, ariko reka nawe Imana ikwibuke ikizibure igifungure, reka Imana igufungure inzira z'ubugisha, reka Imana igufungure inzira z'ubutsinzi, reka Imana ikwibuke igukingurire inzira z'ubutsinzi, reka Imana ikwibuke igukingurire inzira z'umugisha, reka nawe Imana ikwibuke igukingurire ikugeza aho ushaka, reka Imana ikwibuke igukingurire ikurwanirire, reka Imana ikwibuke igukingurire ikukuriho ababisha. Hari igihe umuntu aba agoswe n'abanzi, hari igihe umuntu aba agoswe n'ababisha, hari igihe umuntu aba abona urupfu, hari igihe umuntu aba abona intambara, hari igihe umuntu aba abona uburwayi gusa, hari igihe umuntu aba abona gukorwa n'isoni, ariko reka nawe Imana ushujeho muri hose mugubwe neza, mbifurije ibyiza byose wowe unkurikiye aho uri hose, nubwo waba ufite ibibazo, nubwo waba urimo kurira, nubwo waba ubabaye, nubwo waba uri muri gereza, nubwo waba uri mu bitaro, nubwo waba umeze nabi, ndakwifuriza gukira, ndakwifuriza gutabarwa n'Imana, ndakwifuriza ibyiza byose. Uyu munsi ubone ibyiza, iki cyumweru ubone ibyiza, uku kwezi ubone ibyiza, uyu mwaka ubone ibyiza. Kandi usubire muvandimwe nkurikiye, uyu munsi ubone ibyiza byose, iki cyumweru ubone ibyiza byose, uku kwezi ubone ibyiza gusa, uyu mwaka ubone ibyiza gusa. Mu itangiriro 30 igitabo cy'itangiriro cy'icyo gitabo cya mbere kibanza muri Bibiliya, igitabo cy'itangiriro bice 22:22 avuga ngo Imana yibuka rasheri iramwumvira izibura inda ye. Itangiriro 30:22 ngo Imana yibuka rasheri iramwumvira izibura inda ye. Rasheri yari umugore yarashatse nk'uko abandi bashaka ararongorwa, ariko inda ye irazibwa abura kubyara, ntiyasama ntiyabyara. Ngo ariko igihe kiragera ngo Imana yibuka rasheri iramwumvira, imwumvira ite? Yashaka yarafite ikibazo cy'uko yabyara, yuko yasama akabyara. Umubyeyi wese, umugore wese ushatse, umugabo n'umugore bashatse, ikintu cya mbere baba bifuza ni ukubyara, ariko hari ubwo byanga. Rasheri nawe yarashatse arongowe, biranga urubyaro rurabura. Ariko biratubwiye mu itangiriro 30:22 ngo Imana yibuka rasheri iramwumvira izibura inda ye. Rasheri yari akeneye umwana, Imana iramwibuka iramwumvira izibura inda ye. Nawe sinzi icyo ukeneye, sinzi ikikubabaje, sinzi ikikuraje ijoro, sinzi igitumyurira, sinzi igitumye wumva ubabaye, ariko nawe nkubwire ngo dufite Imana yibuka. Sinzi Imana wizera, ariko nawe nkubwire ngo wizere Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, wizere Imana yatanze Kristo ku musaraba kugira ngo bamwizera babashe gukizwa. Rero iyo Mana irumva, irareba kandi iribuka. Ngo Imana yibuka rasheri iramwumvira izibura inda ye. Imana dusenga, Imana twizera, ni Imana yibuka. Abantu barakwibagiwe, nawe ufite abo wibagiwe, hari abantu bakugiye neza babibagirwa, hari abo wagiye neza barakwibagirwa, ariko hari Imana itibagirwa. Ngo Imana yibuka rasheri, ni Imana yibuka. Reka nawe Imana ikwibuke igutabare nkonkurikiye, reka Imana ikwibuke igutabare, reka Imana ikwibuke ikurengere, reka Imana ikwibuke ikurwanirire, reka Imana ikwibuke ikuvugire, reka Imana ikwibuke igucira inzira, reka Imana ikwibuke iguhe icyo wifuza. Uyu rasheri yashakaga kubyara, ngo Imana mwibuka izibura inda ye. Reka nawe Imana ikwibuke iguhe icyo wifuza. Iyi Imana yibuka, Imana yaremye isi n'ijuru, Imana yakuremye, Imana itanga agakiza, Imana ibabarira abantu muri Kristo Yesu, Imana izaduhamye izadujyana mu ijuru kubwo kubwa Kristo Yesu. Ubwo buntu bw'Imana bukuzeho rero, nawe Imana ikwibuke, ngo Imana yibuka rasheri izibura inda ye. Sinzi icyazigiye mu buzima bwawe, sinzi icyifunze mu buzima bwawe,
sinzi ikibarnye mu buzima bwawe, sinzi icyanze mu buzima bwawe, ariko reka nawe Imana ikwibuke, ikizibure, igifungure, reka Imana igufungure inzira z'ubugisha, reka Imana igufungure inzira z'ubutsinzi, reka Imana ikwibuke igukingurire inzira z'ubutsinzi, reka Imana ikwibuke igukingurire inzira z'umugisha, reka nawe Imana ikwibuke igukingurire ikugeze aho ushaka, reka Imana ikwibuke igukingurire ikurwanirire, reka Imana ikwibuke igukingurire ikukureho ababisha. Hari igihe umuntu aba agoswe n'abanzi, hari igihe umuntu aba agoswe n'ababisha, hari igihe umuntu aba abona urupfu, hari igihe umuntu aba abona intambara, hari igihe umuntu aba abona uburwayi gusa, hari igihe umuntu aba abona gukorwa n'isoni, ariko reka nawe Imana ikwibuke muri aka gahe, uyu munsi, iki cyumweru, uku kwezi, uyu mwaka, reka nawe Imana ikwibuke. Iri jambo nuribona ari nijoro, iryo joro Imana izakwibuke. Iri jambo nurikurikira ari ku manywa, reka Imana ikwibuke ku manywa. Iri jambo nurikurikira mu cyumweru, reka ikwibuke mu cyumweru. Uyu munsi Imana ikwibuke. Iki cyumweru nawe Imana ikwibuke. Uku kwezi nawe Imana ikwibuke. Uyu mwaka nawe Imana ikwibuke. Iyibutse Rasheli ikazibura inda y'akabyara, nawe ikwibuke igukorera igitangaza. Dufite Imana yibuka. Dufite Imana ireba, Imana yumva, Imana ivuga, Imana yibuka. Izere iri jambo. Nawe Imana ikwibuke. Nawe Imana igutabare. Nawe Imana ikwibuke igutabare. Nawe Imana ikwibuke igukize. Hari igihe umuntu arwara indwara ikamara imyaka, ntapfe ntanakire. Ni ukuri wowe uri mu bitaro, wowe uteze amatwi mu bitaro, wowe nkurikiye uri mu bitaro, cyangwa ufite indwara ugendana, hari ugiye indwara ikamurembya, hari ugiye indwara agendana, emetama akaba yiteguye gupfa. Hari abantu bagira indwara zibashyira muri krize runaka, akaba yitegura ngo igihe runaka nzaririmba. Ndagusabiye nawe Imana ikwibuke. Hari Imana ikize indwara zananiye abaganga, hari Imana ikize indwara z'ibyorezo, hari Imana ikize indwara abantu bagendana. Imana ikwibuke gukiza iyo ndwara, Imana ikwibuke gukiza iyo deni, Imana ikwibuke gukiza ubwo bukode, Imana ikwibuke gukiza ibyo byaha, igukiza ibyo byaha, Imana ikwibuke igukiza izo ntambara. Hari igihe umuntu aba mu ntambara, Imana ikwibuke igukiza izo ntambara, Imana ikwibuke igukiza ubwo bugumba nawe ugiye kubyara, Imana ikwibuke iguha akazi, Imana ikwibuke iguhe promotion, Imana ikwibuke igutabare. Ndagusubiramo, Imana ikwibuke uyu munsi, Imana ikwibuke iki cyumweru, Imana ikwibuke ku kwezi, Imana ikwibuke muri uyu mwaka, Imana ikwibuke muvandimwe. Umugore nkurikiye, umugabo nkurikiye, umusore nkuri nkurikiye, aho muri hose ku isi, ko ndabizi ko munkurikiye muri benshi ku isi, Imana ikwibuke. Ni Imana yibuka. Itangiriro ni 32, ngo Imana yibuka, yibuka Rasheli, izibura inda ye. Imana ikwibuke gukingura imiryango ya prosperity. Imana ikwibuke gukingura imiryango y'umugisha. Imana ikwibuke guteza imbere. Imana ikwibuke udakijwe igwagakiza. Imana ikwibuke igutabare uri mu ntambara. Imana ikwibuke gukize urwaye. Imana ikwibuke gucira inzira itari aho wabuze inzira. Imana ikwibuke igutabare. Imana ikwibuke ikurengere. Imana ikwibuke ikuvugire. Reka Imana ikwibuke ikuvugira wananiwe wabuze ukuvugira. Hari igihe umuntu abura umuvugira, hari igihe umuntu abura umutabara. Imana ikwibuke ikuvugira wabuze ukuvugira. Imana ikwibuke ikugerera wabuze ukugererayo. Imana ikwibuke igukize indwara naniranye. Imana ikwibuke igukize iyo deni yakwizingiyeho. Imana ikwibuke igukize ubwo butindi n'ubukene. Imana ikwibuke igukize ubwo bugumba. Imana ikwibuke ikukize icyakwizingiyeho. Imana ikwibuke. Iyi Imana yibuka yohereza iri jambo, reka nawe Imana ikwibuke. Itangiriro 32, Imana yibuka Rasheli izibura inda ye. Nawe Imana ikwibuka huye. Uyu munsi Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Iki cyumweru Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Uku kwezi Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Uyu mwaka Imana ikwibuke mu izina rya Yesu. Uyu mwaka Imana ikwibuke. Ikwibuke ku manywa, ikwibuke nijoro. Ikwibuke igukure aho wajugunywe, igukure aho warenganiwe, igukure aho watawe, igukure aho kubitikiye, igukure mu kazitiro, igukure mu kwiheba, igukure mu kwiyahura, igukure mu biyobyabwenge, igukure mu nzoga, igukure mu busambanyi, igukure mu bukene, ikwibuke igutabare mu izina rya Yesu. Dufite Imana yibuka, niyo nakubwira ku Imana yibuka. Sinzi Imana yakwibagiwe kugira ngo ubwire Imana yibuka. Reka ikwibuke uyu munsi, ikwibuke iki cyumweru, ikwibuke muri uku kwezi, ikwibuke muri uyu mwaka. Urakoze cyane, Imana iguhe umugisha.